Mbabarira, n'ubu urimo urambe. Wa muntu we, waje tukagenda kubyirebera. Cyangwa reka uwo mujama baroga ahita ndoga kuzana ibintu hano mu maso. Uzi umukapa bari ubundi. Musaresha gute? Ni akajama kagufi cyane. Bikagufi nimba bitagufi biroroha. Ako bishobora kuba gakubita. Akubita byanya, umuntu nk'uwo mugufi birumva akubita mwana. Ni agaka. Aba afite amazina. Ese niyo mwana ko umuntu ugiye kunyinjiza mu ishyamba ni hehe? None reka nkwereke, dore inzira gacamo ni iyi ngiyi. Ahangaha muri ako kayira Turahageze. gaturuka hepfo. Muri ako kayira gaturuka hepfo. Tujye kureba uburyo twitsimba mu byanga, ndabizi niho gahita gaturuka. Kamwereke, ugiye kwitsimba hari inyuma ya kiriya giti, wakibonye? Kukibona. Ugiye kujya hari inyuma neza ku buryo atari bukubone. Noneho nanjye nimba akayira ari aka ngaka tukana, nanjye ngiye kwitsimbamo hano. Ugomba ayo mafaranga tugomba kuyabona. Yewe, ndakwereka ukuntu tubigenza nuza kubaza. Gusa ubu ngubu aha hantu nitsimbye, bakwitsimba hariya, gashobora guturukamo hano nimba gafite amagini koko, nimba ibyo bavuga ari byo, usanga karambonye. Nubwo se ari igiti kinini. Ntihagire wiruka mwasi by'umusitari. Ibyo mufite mubishyire hasi, ubu utangiye gusara. Urimo urasara urakiduha amugenga kure.